General James Kabarebe kandi na batayo ya High Command yarayoboye uretse kumenya umutekano w'umugaba mukuru w'ingabo za RPA Inkotanyi yanagize uruhare rukomeye mu rugamba rwo guhagarika Jenoside by'umwihariko gufata umujyi wa Kigali kuko iyi batayo ibirindiro bikuru byayo byari Musha ari naho umugaba mukuru w'ingabo wa RPF General Major Paul Kagame yarimo ayobora urugamba rwo guhagarika Jenoside by'umwihariko urwo gufata umujyi wa Kigali ndetse ngo no muri operasiyo yo gutabara abatutsi bari muri Saint Paul ngiyo unit ya High Command yariyobowe na General James Kabarebe yari mu bice bya Bumbogo na Gikomero uri mu karere ka Gasabo yatanze umusaruro ukomeye muri iki gikorwa. Iyi ni operasiyo yakozwe n'ingabo zari muri bataille ya Bravo yariyobowe na Colonel Tumwine Jacob yabohoye abatutsi basaga 2000 bari muri Saint Paul. Mu buryo amateka azi neza uruhare rwa General James Kabarebe mu rugamba rwo kubohora igihugu rurahambaye cyane ndetse n'amateka araruzi